kubera ko ibiri kiri ahantu w'ifufu. Impamvu batarabasha kubona icyo bavuga ni uko ibyawe bikiri muri yotiyo. Ndashimira Imana igifata ibidashoboka ikabirobanura n'ibishoboka. Ntabindi babonaga ko nta shusho, Imana ikaza ikabiha ishusho. Uyu mugoro wawe umwana wawe Imana ihaye ishusho, hari urugo rwawe Imana ihaye ishusho, hari umuryango wawe Imana ihaye ishusho. Nubwo wagaragaraga nk'udafite icyerekezo, nubwo wagaragaraga nk'udafite ishusho, ariko hari ishusho Imana iremye.
Haganana nawe kandi ubane nawe. Imbaraga z'Imana zibe ku buzima bwe. Kandi kunegisho y'ijuru. Haleluya. Gomezi muboneke. Urakoze ko natwe duteze amatwi. Tukumve icyo watuze stance n'ubwo mucukurikishijemo. Mu izina rya Yesu. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Sume igitabo cya mbere cya Samweli, igitabo cya mbere cya Samweli, igice cya mbere, igice cya mbere, umurongo wa 17 gusa. Igitabo cya mbere cya Samweli, igice cya mbere, umurongo wa 17 gusa. Ninde wahageze afashe yihuse, reka mushimire ko si Imana, yego? Samweli wa mbere, igice cya mbere, umurongo wa 17 yavuze ngo maze Eli aramusubiza ati Genda mahoro Imana Israheli kuri byo wayisabye. Amen. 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 Kwa cyeneze ijambo ry'Imana. Abantu batanze nitwa Jean-Mahoro Eric. Byarwa n'abagabo babiri. Ari abagabo babiri bambyara hari ubateye inda akaba n'uwo yikujije. Nari mvuze ngo byarwa n'abagabo babiri. Muri aba bagabo babiri bambyara harimo ubateye inda akabamo n'uwo yikujije. Bukirusizi Bugarama aho ni ho from mu rugo niba ukeneye gusobanura cyane Yesu azagusobanurira ibisigaye ndi umugabo ndubatse mfite umugore ni njyewe Yesu akwira dubari kwa Makiri nashatse nta n'igiceri cy'ijana afite nkoresha ubukwe buri special ndongora umugore mwiza Yesu yama simfite kubigusobanura nashaka kukubwira umugabo Yesu asifiwe Haleluya. Amen. Hari umuntu utazi Rocky usobanura amafilimi. Rocky. Usobanura amafilimi. Hari umuntu utazi Junior usobanura amafilimi. Junior cyangwa Rocky ni abasobanuzi basobanura filimi bataki. Basobanura filimi batigeze bake. Director n'umukinnyi wa filimi ntabwo bari hafi aho ngaho. Na director wayanditse n'abari aho ngaho cyangwa wayiteguye. Ndashimira Imana hari Yesu watwandikiye filime y'ubuzima bwawe nari mvuze ngo hari Yesu watwandikiye filime y'ubuzima bwawe wibutse neza ko audio itagisobanurwa audio ntabwo ikivugwaho audio ntabwo igitsingwaho kubera ko ibiri kiri ahantu w'imfufu impamvu batarabasha kubona icyo bavuga nuko ibyawe bikiri muri odiyo impamvu utarabasha kwisobanura nuko ikigusobanura kitari cyagaragara biracyari muri odiyo ndashimira Imana yicaye muri rekodi irimo itegura ubuzima bw'ejo buri imbere ndashimira Imana yicaye muri sitidiyo irimo irategura kwambara kwawe reka mubwire hari abasobanuzi Yesu yateguye bagira gusobanura volume ya kabiri y'ubuzima bwawe iyo ugiye gushimira aba baguherekeza aba bantu baguherekeza harimo indorerezi n'ingambanyi n'abanyeshari n'abanezerewe ibyago byawe ariko muri abo bose hari ubahize ubugendana nabo uburi hagati muri bo abantu baragushinaguriye Yesu ntabwo azagushinagurira abantu barakwicariye Yesu ntabwo azakwicarira nari mubwiye ngo Rocky asobanura filime atakinnye hari abasemuzi cyangwa abasobanuzi bicaye iburyo bwawe n'ibumoso biteguye gusobanura videwo ya kabiri mani tosta hari videwo yo kubazwa amarira hari videwo yo gucuruza hari videwo yo kwamamara hari videwo y'icyubahiro izi videwo bagiye kubisobanura Oui, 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 oui,
nabagari bevuye ndashimira imana igifata ibidashoboka ikabiriho abantu hamwe ibishoboka byabindi babonaga ko nta shusho imana ikaza ikabiha ishusho uyu mugoro wawe umwana wawe imana ihaye ishusho hari urugo rwawe imana ihaye ishusho hari umuryango wawe imana ihaye ishusho nubwo wagaragaraga nk'udafite icyerekezo nubwo wagaragaraga nk'udafite ishusho ariko hari ishusho imana iremye Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kurira no gusaka biraturana. Kwanga biraturana. Ariko ndashimira Imana nubwo ubukene bwari ubuturage bw'ubukire Imana idapasha ubushomeri Imana ibaye tonema ihaye inzira ubutunzi ihaye inzira icyo wayonca wajya guhita mudasinzira muri iri teraniro acira gusinzira wajya guhita amahoro muri iri teraniro acira amahoro waradepoje biranga muri iri teraniro acira kwemerwa nanze kwinjira muri icyo cyanditswe nagisobanura bagatsinda igihe cyanjye ariko imana iracyariho imana iracyariho ikibazo ufite urugusiga imana kandi ndakukubwira kubwira ngo tuzagendana yakubwira ko nzakubakira none waradeviye yakubwira ko izakurinda waradeviye yakubwira ko izagarara nawe yaradeviye nakindi imana ishaka irashaka gutindana nayo irashaka kugendana nayo yarangiza igakomeza ijambo yavuze imana ishimwe ariko nubwo hari utarakamenye hari undi wa kabiri wakamenye hari undi uri iburyo bwawe wakamenye hari undi wamenye agaciro kawe erega burya nubwo bakwanga si bose nubwo bakuvuga si bose nubwo bakurwanya ntabwo ari bose hari babiri bineta bakagusengera hari batatu bineta bakakwitaho uracyafite inshuti uracyafite inshuti hanya bibiri na makumyabiri nashatse n'akazi madamu n'akazi kuba muri kigali n'akazi ni ubutage buri mu kibuga abantu bakwitegeyemo bategereje ko uzikorera agasambi ku mutwe bategereje ko nakwirukana ukaza uzangara ariko ndashimira imana itajya idutera umugongo abantu bajya batubwira ngo turi kumwe bagira ahantu hari umusozi bakiruka ariko imana mugakomeza mukagendana imana mugakomeza mukaba abantu barahutaye ariko imana ntizahuta abantu barahusize ariko imana ntizagusiga nubwo bavuze ngo birarangiye iri ni ryo tangira ry'ubuzima bwa iryo tangira ry'ishimwe ndasenga njyewe ndi mu bantu banyweye mugo mugo y'umuntu yayinyoye imaze kumwinjira baramubwira ngo wapfa polisi yajya agomba kujya agahungire mu kibuno akikinga ku rutoki kubera swinya arimo n'amafuri arimo ati polisi yaje igahita yikinga ku rutoki akajya yegeza ati akongera akagarura nari mu bantu bazi kugira sirene kugura umurabara ko ufite ikibazo nari nzi kuguha ingendo maridiya yesi meni na mucike meni sharobaro meni byo meni ariko yesi afashe yesi afashe yesi meni yo meni akubakira neza akubakira neza nakuze nange imana ibaho
nakuze mama n'umukozi w'Imana sada abantu bagakira tukabura tukambara ubusa ngira mama madamu yanjye Imana yakeneye support arambwira ngo nakuranira ukuri uzasaba kudushowe namubwira ngo guma n'ibyawe kuko indange n'ibyawe ntibyafata ngiye mu biryogo kwa Melody muri studio najya gukoresha ikoti nanditse indirimbo bita story n'amateka yo gushimagiza perezida wa repubulika nyura ku rusengero bari guhimbaza numva umutima ufatiwe aho ngaho mwamira aho ngaho numva ijwi riraje rirandangwinjira muri urwo rusengero ndinjira ngezemo mpita nuzura umwuka wari ufite dread ntangira kuvuga indimi ifite igipaki igicupa cya uganda warajya mu mufuka vuga indimi ifite ipaki ya peridansi mu mufuka bitamimba indirimbo ivuga ngo gihana cy'ubusambanyi ndekura ningire mu ijuru naririmba navuga ngo gihana cy'ubusambanyi ndekura nigendere gihana cy'ubusinzi ndekura nigendere gihana cy'ubupinzi ndekura nigendere nari maze imyaka igera muri ine ngibira MTN umwanya wo gutanga ubuhamya hari iminota yarangiye imana iracyariho twagiriwe twajyanywe n'umudamu w'umusilamukazi atujyana urita mu rumonge kuri Tanganyika hari ikibuye kinini kihaba abantu bavuga ngo ikuzimu ntihabaho ikuzimu harahari kandi n'ahangaha wicaye iyo wemeye ko wakuyobora harakuyobora tugenda turi abana 21 nari nifuzaga talenti yo kuririmba kuko numvaga tara yanjye ari ukura pamade emarapu menshi ye bana we hari umwanzi bitaga sosokera wari utuye ubujumbura yaririmbye indirimbo ngo sosokera inefata yayisohoye none ejo gupfa gucapfa twari tumaze gusangira ganje urumogi bamukubita isasu ariko imana iracyafite amaboko njye wari ufite wari uturi nodo babi ndubatse ndi umugabo mfite umwana witwa Ishimwe Joy Abigayeli nize amashuri atanu ya pirimeri I'm speaking English Katunda wa manye nyabu iby'abantu batarabona bigiye kujya ku isoko iby'abantu batarumva bigiye kumvikana ibyo batayicaramo bagiye kubyicaramo kandi ndayishimiye ko itaza araposite pima ubikinnye imana irambwiye ngo ibi bikoze ntabwo ibikorere kurera aho wahombeye ntibikorere kurera aho wanciwe ntibikorere kurera aho wavukiwe ntibikorere kurera aho bakurwanyirije ibikorere hagati mu mudugudu waho bagusuzuguriye waho bagutuciye amagambo bavuze abamenyi bayatwaye baje bahindura ibyo bavuze baje baha ako kanya umwe yahise afata umureba atubera igitabo amaze gupfa batugeraho buri wese baramusinyisha umwana wa mubyara wa papa niwe wari mukuru muri twe baramubwira gusa uko ni pasitori ariko arabivanga turashaka umupfumu ririya nda tukongerere bimwe mu mitungo afite ubundi twebwe dushaka igitambo cye ndababwira ati nta kibazo bagera ku bandi nakundaga mama cyane ndababwira ngo njyewe ndumva ashaka kubahereza mama wanjye kuko talenti ifite na tageti ifite ndashaka kwicarana na 50 cent akunde bimwe tukazasangira urumogi turi kumwe barambwira ati ntabwo tumukeneye nyoko ni umuriro bafite ukuntu bareba ku gikuta nka imaji ya televiziyo
uko tureba kwicana mu iteraniro nabo bafite ahantu bateranira babibiri bica nabijabibira n'igihe kirekire kuri ariko nazuwe nema mu rugo bari mu masengesho y'isiri duhamagara bahamagara imana barasenga barabangurira mu bice tubona n'umuriro ntabwo twamwemera ntabwo twashoboka imwuka urimo n'iyacu ntabwo bihura usanga by'ukuri usanga twaba dusenga ibirombe usanga twaba dusenga abadayimoni usanga twaba dusenga abazi usanga kwawe kurarikura Imani yagararanye intara y'inkuru iri mu kibira cyayo iratakoseke hari intara ihagaze ku buzima bwawe hari intara ihagaze ku bana bawe hari intara ihagaze ku rugo rwawe hari intara ihagaze hejuru y'abami n'abatware hari imana ikomeye hejuru y'ibyavuze ko ntacyo uzamarira bije bivuguruza icyo bavuze hejuru y'ibyateguye inama bije bivuguruza inama zabo bimwe bamwe bazaterana ariko sinyuza mu bateranije ngo kandi imigambi yabo ntabwo izahama imigambi yo kukwica ntabwo igisohoye imigambi yo kugusaza ntabwo igisohoye repotasi k'inyuma mani bw'umugisha imigambi yo kugusebya ntabwo ikibaye bari bazi kimba bacukuye ibigiriyemo uyu mugoroba imana irayisibye uyu mugoroba birarangiye hari igisuzuguriro imana ise mabuze cyane cyarangiye kanangiza aka kantu senge ndababwira ati niba mutemeye mama ndabahereza umwana wa mbere w'imfura nzabyara nakuriye mu buzima bugoye mpabwo ubuzima twavukiyemo n'igihe kirekire numva ndiyebye numva nanze imana na mama na mwana ariko nkaba nari mfite amasaro nk'uko nzakugirira neza ntabwo ati niba mutabyemeye mu nkone sinzigere nifuza umugore kuko nabaye igitambo cy'umwana na w'imfura baranama ntabwo ati ni mu nkone sinzigere nshaka barambwira ati cyo turakemera nta kibazo turataha tugaruka mu rwanda twari twaciye mu rugo tugarutse bugarama hereza imana icyubahiro yari ku munsi wa gatanu ntiguhanagura inkweto tujye gusubira mu rumonge kujya gusinya konta no kujya kurangizanya misiyo twari dufitanye no kugira ngo bankore sinzigere nshaka ntiguhanagura inkweto ni hanze haza umukozi w'imana bita simona nterura n'imbaraga bari bateranye n'abakozi b'imana 30 bashyira hagati baransengera mara amasaha ntaza ahantu undi mara amasaha ntaza ibyabaye abadayimoni bamena amabanga yose yose barayamenagura reka nkubwire burya nubwo bikurwanya nta mbaraga bifite nubwo bikuvuga nta jambo bigufiteho nubwo bihiga urugo rwawe ntabwo bwabishobora nubwo bihiga urubyaro rwawe ntabwo bwabibasha kuko biratontoma ariko ntawe utwara ibifite ako kanya baransengera mara amasaha ntaza aho ndi ndabuhuka amabanga arameneka mama amenya ko nari ngiye kumutanga abadayimoni barivuga bavuga ibintu biteye ubwoba bavuga ukuntu nari ngiye kwikona bakangona sinzigere nshaka ariko kubw'umugambi w'imana nguhagaze imbere nkubwira yesu kuko umugambi w'imana ntabwo nigeze sinyana nabo kuko nagombaga gusinyana nabo amasezerano bamaze gukora ibyo twumvikana none imana ihitiza ku munsi wo kubahiriza komisiyo zabo ihita isinyuza isezerano ry'abadayimoni iyi mbaraga abadayimoni bari barakugezeho hari ibitero bari barakugabyeho uyu mwanya imana isa n'ubudepfo yadukuye inzandiko bari barakwanditseho imana igukuye mu maboko yabo bashimoni imana irwanyije ibyari byarakurwanyije niba unyumvise watekane haleluya dusenga imana bakoresha
nzagaruka aho guhamya kwere nibyo nago nyamunda kuvugira abantu ikoti nambaye babwira aho ryaho turi na 20 ndi gusenga covid nibwo yaje nakazi nane buri kimwe mpamagara kwa telefone yo muri Belgique Rome imane mu mugisha arambira ngo nzakurihiriza kugeza igihe covid zagenza amaguru make tutaziranye tutavugana dusengana gusa anyishuririza mpamagara kwa undi mudamu muri umubwongereza bitatu nawe imane zaguha umugisha arambira ngo nanjye nzajya nguhahira hari imana hari imana nubwo abantu batatu ibyo biri mu buyobozi azazigira imana n'umugisha kongera Yesu amashyi meza imana y'amahoro tuyongere icyubahiro shema haleluya sinabona amagambo ahagije nkoresha ngo mvuge gukomera kwawe Yesu we utuye indirimbo uyakire ikubiye nk'amashime sinabona we sinabona amagambo ahagije nkoresha ngo mvuge gukomera kwawe Yesu we utuye indirimbo uyakire munyuramo iramubwirira ngo mbwirira hana uyu munsi wisubirire mu rugo kandi icyo wasabye cyose cyageze gute cyumvise amen bano yamugeze umubwire ngo gusenga kwawe kumvise gusenga kwawe kumvise Imana ibishimirwe yego amen ufuye twagaze